Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Bwenge Media. Turibaza tuti: ese iyo ubikije umuntu ibanga akarimena, mu by'ukuri uwo muntu aba aguhemukiye? Ese nibyo koko yakabaye aribika paka? Mu by'ukuri ikiri ukuri ni uko uwo muntu aba ataguhemukiye. Ujya kubitsa umuntu ibanga ari ikintu ufite ku mutima, wowe ubwawe wumva kubika byananiye, ukavuga uti: mfite inshuti, reka nyigezeho ibanga ryanjye kugira ngo numve mbohotse. Ntiwumva ko umutwaro wakunaniye kuwikorera, ukaba wikoreje inshuti yawe. Ya nshuti yawe nayo isigarana urugamba nka rumwe wari ufite mbere y'uko iryo banga ugira urimenera. Nayo kugira ngo ibohoke, isigara ishakisha uburyo ki iryo banga yagira undi iribitsa kugira ngo yumve koko itekanye, nk'uko nawe wari umeze ku nshuro ya mbere ushaka uwo uzabitsa rya banga. Ishaka inshuti yayo rero, nayo ikabibwira nk'ibanga, ati: ariko ntuzamvemo, ni ibanga nkubikije. Mbese neza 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 nk'uko nawe wabigize bwa mbere. Iyo nshuti rero nayo ibwiwe iryo banga, muyikoreje umutwaro ubugira gatatu. Nayo kugira ngo yumve ibohotse, iba igomba gushaka uwo izabitsa rya banga, kugira ngo mu mutima ye kugumana uwo mutwaro w'icyo kintu kimukomanga buri gihe, kumva ko agomba kukiruhuka, ndetse no kugira undi muntu umufasha kwikorera icyo kintu. Nawe byanze bikunze ashaka undi muntu ugomba kumufasha kubika iryo banga, gutyo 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 gutyo, kugeza ya nkuru, rya banga ryawe ryongeye kukugarukira. Mu by'ukuri uhemukiwe nande? Ni wa wundi wa mbere wabikije ibanga wikoreje umutwaro. Ni nko gufata ibiro 100, we byakunaniye kubyikorera, ukavuga uti: reka mpe untwaza, kandi ntagire undi muntu ahereza uri bumufashe nawe kumutwaza. Namara gukora urugendo akagenda ikirometero kimwe, azavuga ati: nanjye reka nshake undi muntu ugize ute, uri buntwaze uyu mutwaro, ndumva uremereye. Uwamuhaye umutwaro wa kabiri nawe azavuga ati: ntugire undi muntu ugutwaza, yirengagije ko uwabimubwiye cyangwa se uwamuhaye umutwaro nawe kuwugezayo byari byamunaniye. Azemera afate wa mutwaro, ariko nagera imbere uzamuremerera nk'uko waremereye nyirawo nyir'ubwite. Nawe azashaka ugira ute, umutwaza wa mutwaro. Nuko bigenda. Mu by'ukuri rero nta muntu n'uyu n'umwe tugomba kurenganya ngo yatumeneye ibanga, ahubwo tugomba kwirenganya ubwacu. Wa mutwaro niwo tudashoboye kuwikorera. Ntitugatekereze ko hari undi muntu ushobora kudutwaza uwo mutwaro ngo awumarane igihe, ndetse rimwe na rimwe twifuza ko icyo gihe agomba kuwumarana kiruta cyangwa se kirenze igihe twebwe ubwacu twananiwe gutwaramo wa mutwaro. Twongeye kubashimira rero abakurikirana ibiganiro byacu kuri Bwenge Media. Wowe wakoze subscribe, uri uw'agaciro. Wowe utarayikora, komeza udushyigikire ukora subscribe, ukanda kuri like ndetse na share, kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomeza kugeraho mu ba mbere. Ciao ciao.